Yesu ashimwe, ndabasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu. Turacyari muri cya kiganiro ijwi ribohora. Uyu munsi ngufitiye inkuru nziza. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana rifite umutwe rivuga ngo hari umugabo umurusha amaboko wagutabara. Hari umugabo umurusha amaboko wagutabara. Hari umugabo utajya unanirwa. Hari umugabo umurusha amaboko. Reka twifashishe iri jambo riri mu gitabo cya Luka ibice 11 umurongo 21. Luka 11:21. Umunyamaboko ufite intwaro iyo arinze urugo rwe ibintu bye biba amahoro, ariko umurusha amaboko iyo amuteye akamunesha izo ntwaro ze zose yari yizigiye arazimwambura, nibyo amunyaze akabigaba. Haleluya. Uyu munsi ndashaka kuganira ku murusha amaboko. Ni kenshi twagiye tuvuga ku munyamaboko, ariko hari umurusha amaboko. Umunyamaboko yaguhagurukiye akugenza uko ashaka, yagutwara ubuzima, yakwica, yaguteza ubumuga, yakunyaga ibyawe, yababaza urugo rwawe, yasenya urugo rwawe, yakwiba amahoro yawe. Iyo ufite amaboko yaguteye, yakuboha akakuzirikira mu mwanya umwe. Ufite amaboko iyo yaguteye yananiza imishinga yawe. Ufite amaboko iyo yaguteye agutera ubwoba. Ufite amaboko iyo yaguteye yakugenza uko ashaka. Ariko iyo umurusha amaboko abonetse, haleluya, iyo umurusha amaboko abonetse, imirimo irahagarara. Ibyanditswe byera biravuga ngo cyatumye umwana w'Imana yerekanwa ni ukugira ngo amareho imirimo yose ya Satani. Turi mu gihe hari imirimo ya Satani isakuza, igaragara, iteye abantu ubwoba, ihagaritse imitima ya benshi. Leta ku isi zose, amareta yose yo ku isi byayavanze, ariko hari umurusha amaboko. Yo baravuga ngo indwara nango zavuye ku Mana, araba ngo Satani arazamutera indwara. Ndabizi ko nta ndwara n'imwe yavuye ku Mana, ariko Satani yaraje amuteza indwara. Uteza indwara hari umurusha amaboko. Iyo Satani ari gukora ahantu, abantu barahangayika, barababara, bacika intege, bakuka imitima, barapfa, bapfa nabi. Bibiri ikambwira neza muri igice cya 10 umurongo wa 10 ngo Satani nta kindi cyamuzanye uretse kwiba, kwica no kurimbura, ariko umwana w'Imana yaraje kugira ngo zibone ubugingo ndetse bwinshi. No muri ibi bihe Yesu aracyatanga ubugingo ndetse bwinshi. No muri ibi bintu biteye ubwoba Yesu aracyatanga ubugingo ndetse bwinshi. Iyo umurusha amaboko yaje, ahagarika imirimo yo kwiba, ahagarika imbaraga z'umujura, ahagarika imbaraga z'umurimbuzi, araje kuzihagarika mu rugo rwe. Ndavugana n'uwizera Imana, ndavugana n'abatinya Imana bategereje ukuboko n'imbabazi zayo. Iyo umurusha amaboko yaje, malembrata, iyo umurusha amaboko yinjiye mu byawe, yagiye agaragara kenshi umurusha amaboko. Haleluya, haleluya. Niyo mpamvu Yohana yanditse mu gitabo cye cya mbere mu bice 4 umurongo wa 5 aravuga ngo bana bato murabimana kandi babandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwe aruta uri mu bisi. Uri muri wowe wizeye Yesu, uri muri wowe arakomeye, aruta umunyamaboko, arusha imbaraga umunyamaboko. Iyo yatangiye kwivanga mu byawe, iyo yatangiye kwinjira mu byawe, yakuvanaho umwanzi akuzirikiye, yakuvanaho umwanzi yakuboheye, yagarura umunezero umutima wawe. Igihe kimwe umurusha amaboko yaraje, yambuka yinjira mu gihugu cy'Abagadalene, asanga umugabo bafatiye mu bituro bazirikiyeyo, ubabarizwayo, wirirwa yikebesha amabuye, ameze n'abarushe. Umurusha amaboko ahageze, umunyamaboko amuvaho n'ingabo ze, abavana muri uwo mugabo, abajugunya mu ngurube, azijugunya mu mazi. Umurusha amaboko, umurusha amaboko. Oh Mana ya Abrahamu ishimwe, yaduhaye umurusha amaboko guhagarara no kudutabara. Umurusha amaboko igihe kimwe aratabara,
gutabara. Asanga Yosuwa byamuyobeye, ageze i Yeriko bimeze nabi, umurusha amaboko amusanga ahagaritse umutima, yibaza biragenda gute, yibaza biraza kumera gute, ese iki gikuta ndagicaho gute? Ariho kwibaza, umurusha amaboko aramwiyereka, arambaza ngo ese uri mu bacu cyangwa uri mu babisha bacu? Arambwira ngo jewe ndi umugaba mukuru w'ingabo zo mu ijuru, ubumanuwe no kugutabara, ugumanuye no kuyobora urugamba. Ndasenze ngo umurusha amaboko icama kagaragara mu gihe gisa nk'iki, icama kagaragara mu gihe gisa nk'iki, sifite ubwoba, yuzuye ubwoba, yakutse umutima. Iyo twasenze, iyo twamutabaje ajya yumva gusenga. Aravuga mu ijambo rye ngo najya abura kuboneka mu gihe cy'ibyago n'amakuba. Oh haleluya! Umwanditsi wa Zaburi asenga aravuga ngo amaso yanjye ndayahanga kuri wowe. Oh haleluya! Nuko umugaragu ayahanga kuri shebuja, umuja akayahanga nyirabuja, uko niko amaso yanjye nyahanze kuri wo ngutabaza. Ndasenze wowe nkurikira uri mu nzu yawe, aho ngaho uri mu kahe kawe keza gusabana n'Imana. Benshi yarababuze, benshi yari ikeneye kongera kukubona, benshi bari babayeho mu bushuhe bw'amateraniro bwo gusenga bwo mu nzu y'Imana, ariko benshi yarabategereje. Muri iyo nzu ni mu gicaniro, ni mu rusengero, ni ahantu heza watabariza Imana ukayibona. Iyo umurusha amaboko yinjiye mu bawe, yinjiye mu byawe, umuryango uraza kwambuka muri iki gihe, ndetse igihugu cyawe nidufatanya dusenga. Makatele mbroto, ushaka amaraso y'Abanyarwanda, ushaka kwica benshi, dushobora kuhagarika imigambi n'inama ze. Iyo duhamagaye umurusha amaboko, urusha amaboko uteza ibyorezo n'indwara. Iki ni kimwe turi kubona. Hari n'ibindi byinshi yateje, hari n'ibindi byinshi iteguye guteza, ariko ndashaka kubwira icyamu kajya mu ruhande rw'abamutabaza. Iyo yamanutse umurusha amaboko ajya ahagarika ibintu. Igihe kimwe asanga Marita na Mariya bashiki ba Lazaro bahagaritse umutima, bababaye, bari aho batazi uko, bamaze kwiheba, barakicyaje. Ndabizi ko hari bamwe bankurikira bamaze kwakira ibyaje, biteguye kubona bapfa, biteguye kubona abo bapfa, barakiriye icyaje. Aba bakobwa babiri Marita na Mariya niko byari bibamereye, niko bari bameze muri iki gihe. Bamaze gushingura musaza wabo bakundaga, bari maze kane mu gituro, umurusha amaboko ahageze arabwira ngo nta kindi mbasaba, munjyana aho mwamushinguye, kuko najya atinya igituro cyanutse, najya akangwa n'inkurumbi, najya acirwa intege n'ababoroga barira. Iyo umurusha amaboko yaje, ndasenze ngo aze mu rugo rwawe, yinjire mu muryango wawe, ndinginga ngo yinjire mu gihugu cyawe, yongera atabare iyi si yameneye amaraso. Umurusha amaboko ajya ahagarika ibyorezo. Igihe kimwe Abisirayeli bameze nabi, bahagaritse umutima, Bibiliya avuga ngo bamaze kugeraho bahubwa ibyo kurya iyo biva bikajya, bari hafi yo kwinjira mu mva zabo, ngo abo batakira umurusha amaboko, ngo arabumvira, yohereza ijambo. Ndamukunda, yitwa Jambo. Bibiliya avuga ngo mbere na mbere yitwaga Jambo. Jambo yahoranye n'Imana, Jambo yari Imana, nta cyaremwe kitaremwe nawe. Bibiliya irambwira uwo Jambo ajya yohereza Jambo, Jambo ari umurusha amaboko. Iyo Jambo yaje mu byawe bitafite ishusho, abiha ishusho. Makataka yandelele mbroto. Iyo yaje mu byapfuye birazuka, ibinuka biragenda, ahatari ibyiringiro biraboneka. Ndasenze mu izina rya Yesu, umurusha amaboko yivange mu byawe, umurusha amaboko atunganye ibyawe, umurusha amaboko aguha inama, umurusha amaboko akwambika imbaraga, umurusha amaboko malembrata baba sende. Ndasenze ngo umurusha amaboko akugenderere, yinjire mu byawe. Oh haleluya! Umurusha amaboko yahagaritse ibyorezo byo mu butayu, umurusha amaboko yatabaye Dawudi mu gigira hagara, umurusha amaboko arakora ntihaboneke umukoma mu nkokora, arakora malembrata baba sende. Umurusha amaboko Jambo iyo yaje, nangwa iterambere rya siyanse rihaga, ubushakashatsi burahagara agakora. Bibiliya yangira avuga ngo nta cyaremwe kitaremwe nawe. Oh haleluya! Ibyatsi, imiti,
ufite ibintu byose biriho, ibyo abaganga bifatisha byose ni ibiremwa byaremwe nawe kandi byaremewewe, kandi byaremewe kugira ngo bimuheshe icyubahiro. Iyo yamanutse ibintu byose bimuhesha icyubahiro, bimushyira hejuru. Mu izina rya Yesu Kristo ndasenze ngo umurusha amaboko yinjire mu baho, yinjire mu byaha, agendera igihugu cyacu, yongera agenderera isi, ahagarika inama y'umubi waje kwiba, kwica no kurimbura, imirimo yihagarara. Ijambo rirambwira ngo nta cyatumye, impamvu yatumye yerekanwa ni ukugira ngo amareho. Ndamuhamagara ngo azamareho imirimo ya Satani iri gusakuza, yazamareho urusaku rw'abazimu, azamareho malembrakatayandelelebo, amareho ibyagukuraga umutima, amareho ibyari bihagaritse imitima ya benshi, amareho azana ihumure ryuzuye, kuko yitwa umwami w'amahoro. Umurusha amaboko yitwa Jehova, umurusha amaboko yitwa Emmanuel, Imana iri kumwe natwe. Umurusha amaboko yitwa intare y'umuryango wa Yuda. Mu rusaku rwose, urusaku rwe iyo yivuze, urusaku rw'abazimu ruratatana, inama z'abazimu zikubitwa hasi. Umurusha amaboko malembrata mama soto, ahorana imfunguzo z'ubuzima. Umurusha amaboko igihe kimwe yagiye kuzimu. Paulo arabyandika mu rwandiko rw'Abakolosayi, aravuga mu bice 2:15 ngo amaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi yabahemuye ku mugaragaro, abivuga hejuru kubw'umusaraba. Ndahamagara umurusha amaboko malembrata babasende, umurusha amaboko aza cecekeshe, aza mareho ubwoba, aza zanitanga inzira hatari inzira, aringaniza ibitaringaniye. Mu izina rya Yesu ndakwifuriza guhura n'umurusha amaboko, kubana n'umurusha amaboko, kumwemera twarategeke. Ndakwifuriza gusabana nawe mu buryo bwo gusenga. Umurusha amaboko turi hafi yo kwinjira muri Pasika. Nubwo bimeze gutyo, yarazutse umurusha amaboko, nango yapfuye nk'uwananiwe, yagiyeyo kubw'impamvu n'umugambi ukomeye. Ndakwifuriza ngo umurusha amaboko wavuye mu mva hakabura umuhagarika, yinjire mu bawe, yinjire mu byawe. Umurusha amaboko malembrata. Yesu abaha umugisha. Reka ngusengere. Mana ya Abraham, nongeye kuza imbere yawe nkwereka bene data, ndabasengeye mu izina rya Yesu. Nyemerera umurusha amaboko, uhumuriza bikemera, utanga inzira bikemera, utunganya ibintu bigatungana. Mandelele mbroto, umurusha amaboko, urusha abazimu, urusha inama z'abadayi, urusha ibyorezo imbaraga. Wa wundi werekanwe kugira ngo amareho imirimo ya Satani. Reka gendere mwene data undeba, agendere mushiki wanjye undeba, afate ku buzima bwe, afate ku rugo rwe, afate ku muryango we, atunganye ibidatunganye. Umurusha amaboko ndamuhamagara kwinjira mu baho mu izina rya Yesu Kristo. Ndabizi arahari, abereye hose icyarimwe. Ubwo muhamya yinjiye iwawe, ubwo muhamya yinjiye mu bana bawe, ubwo muhamya yinjiye mu byagukuraga umutima, ubwo muhamya aratangira genda mwami Yesu, kora ibirenze ibyo abantu badashobora gukora. Ndabyibuka mwami, igihe winjiraga mu isinagoge ugasanga umudamu wari uhetamye abimaranye imyaka 13, ababajwe, ababaye adashobora guhimbaza. Ibyanswe byera birambwira ngo umunsi winjiyemo waramuhetamuye. Hetamura abakozi ba, hetamura abashakashatsi, hetamura abaganga, hetamura abanyabwenge, hetamura abantu bahetamijwe n'izi nkuru, kugira ngo bahagare baguhimbaze, bavuge wo watsinze, wazutse, batanga ibyiringiro kandi babone igisubizo hatari igisubizo. Ndatura umugisha, kugirirwa neza n'imbabazi bikomeho, bikugendeho mu izina rya Yesu ndasenze. Amen.